A few moments later. Mukomere rero abageni, ni karibu. Abageni si ubwo turacyari abageni? Muri abageni nyine. Sha, ibyo bintu byamaze no kumenya. Iyo atarashira nk'umwaka, harya tuba turi abageni wa mugani. Yego rata, muba mukiri abageni, mwubaka urugo buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi, mpaka tubonye umusaruro. Iyo ngingo shawe. Ntabwo ari sawa se? Ah, nta kibazo igifite. Ubu ni mahwi. Sha, cya gihe waranteye ubwoba nyine, ariko ubu Imana ishimwe. Biriya ni ibintu bisanzwe reka, twese twari bashyashya. Ariko nibyo wagombaga no kuduhabya. A few moments later. Wowe iyo urebye muri uyu muryango, ikigoryi nini. Ubwo se umuvuzi wa ninde? Mu mumana. Abantu bararakaye. Ahubwo nimwe mwarakaye muri gufata iyo myanzuro. Iyo ugize umunyabwenge urapfa. Rero gahunda ni ukwigira ikimara. Ubu umushinga warawutangiye rero? Umushinga wo narawutangiye. Rero njyewe numvaga uwo nguwo ukwiriye gushaka. Uri kunyigana? Ngo bigende bite? Nanjye ngiye kwigira ikimara. Gahunda shaka so. Yego. Ubu gahunda nyine ni ukugira nkaho nta kintu tuzi, nta kintu n'ibyo. Ahubwo se niyo mbwira.